ku basirikare gupfa Karemera si uwa mbere si n'uwa nyuma. Mu magambo make rero giye Karemera ngira ngo namumenye tukiri Uganda turi abasirikare aba ku brigade nkuko Rutatina bivugaga, ariko twe turi ahantu hitwa Karamoja Soroti, icyo gice nibo bakirebaga. Nijoro ngira ngo mubavuze harabavuze ukuntu yajya kumubirayizinga agatwara imiti, aho niho namumenye, ariko nitwegeranaga. Yari ku rwego rwa captain, nari ku rwego rwo hasi rwa lieutenant. Inzego za gisirikare rero ntabwo zegerana nk'iza gisivili. Abasivili sanga minister n'umukozi wundi uyobora division hasi aho begerana, ariko twebwe ujya hirya n'undi akajya hirya. Ariko njya kumenya Karemera neza ni mu Rwanda dutashye muri 1990 dutangiye urugamba rwo kubohora igihugu cyacu. Tatina amaze kuvuga mu kanya aho yashingiwe yahawe inshingano zo kuyobora sekta y'ubuvuzi. Ngendetse by'umwihariko ni mu batanga buhamya nijoro Dr. Rwamasirabo mubo yavugaga, ni mu batanga buhamya baho iyo sekta kuntu yakoraga neza. Twigeze kwicara na bagenzi banjye turaganira turavuga ngo ariko ku rugamba twarwanye rwo kubohora igihugu cyacu sectors twaha amanota akomeye kurusha izindi nizihe. Bamwe baha igisirikare, batabasirikare barwanye ku rugamba, ariko twashoje duha sectors ebyiri amanota menshi aruta izindi. Sector ya mbere yari umuryango wa RPF, sector ya kabiri bwari ubuvuzi. Nagira ngo aba commanders harabatuyoburaga, ndabona Dodo hariya, abo bari bakuru baratuyoburaga icyo gihe. Komanda wa RPA wese icyo gihe wayoburaga abasirikare, umuganga yakomerwagaho, yabaga na ngombwa ko niba no kumurinda tumurinda, kuko umuganga umwe yabaga afite ubuzima bw'abasirikare battalion yose. Ndibuka Rutatina uyu nguyu muri 1991 turi muri pariki aho twarasiwe turi abantu benshi, twarashwe turi benshi, gasanga Rutatina Nzaramba naramanyira ngo yari medical assistant abo. Ariko iyo ni sector ya Karemera, niyo mpamvu nyivuga ukuntu babaga abantu aciye kuri Rutatina munsi y'igiti muri pariki hariya mu Kagera, munsi y'igiti yicaranye na Nzaramba. Nsubiye inyuma gufata amasasu, basirikare barimo bararwana imbere, sanga Rutatina ari munsi y'igiti, ngiye kubona mbona umuntu ugaramye, amara ibyo munda byose babikuyemo babishyize kuri shitingi y'umukara. Ngiye kubona ni General Jaka Musemakweli, kandi nawe yari muganga icyo gihe, nawe yakoraga nk'umuganga. Baza Rutatina ni Jaka arapfuye. Rutatina ari mu mara aseka meza tyayigira ati ni muzima, ati humura, ati numva gahinda karanyishe, numva nanze ibintu, ndirukanka dufata amasasu, dusubira ku rugamba, turasaduyi nimugoroba tugaruka kugira ngo tugende. Doduriya ni watuyoboraga. Noneho numva aho twita ku headquarter byari mu gihuru, aho twita ku headquarter byari mu gihuru, numva ryakaramamagaye atafande tinyotiranyishe kini, mbwira Rutatina ese uturamuhiki, ati we humura, mbwira Rutatina ese uturamuhiki, ati we humura. Sinzi ibintu bavangaga, ni tutangira gutema ibiti, dukora za stretcher, twikorera abarwayi bacu, turara tugenda ijoro ryose. Iyo sector rero y'ubuganga yayoborwaga na Karemera. Uko afande yagiye adeployinga babayobozi mu buryo butandukanye, ba operational coordinator, operational COs bande, ariko iyi sector y'ubuganga yari sector ikomeye, kandi koko wabonaga n'uburyo n'afande yamuhangayikishaga, warayobonaga ko yari ikomeye. So mu bimwe rero byerekana butwari bwa Karemera, numvishije Dennis akomeza gukoresha komanda.
afanda kigira ku rugamba mu kuyobora urugamba yasanze hari confusion nyinshi muzi ko twarapfushije abayobozi benshi asanga twese turi aho abantu barwanira amaranka gusa uko twambutse hakurya abantu bari bafite ranka zitandukanye mu bintu yihutiye gukuraho ubu yavuze komanda abantu bamwe mushaka kumutamenye komanda cyari iki mu bintu yihutiye gukuraho yakuyeho izo ranka zo twambukanye zose ashyiraho rank imwe twese twitwa commanders twese nuko ngo ari officer wese yitwaga commander twatandukanaga na appointments gusa mwamenye nguranduta kubera ko uyobora urwego ariko twese twitwa commanders muri 91 mu kwezi kwa mbere kwa gatanu 91 nibwo promotion za mbere za RPA zasohotse hasohoka members ba high command 10 bamwe muri bo barahari ndabona General Kaka Dodo Twahirwa abo bari bakomeye bari ba members ba high command 10 mwumva ukuntu izo ranka zari zikomeye 10 gusa bakurikirana na senior officers 12 muri abo senior officers 12 Karemera yari muri abo senior officers kandi ashobora kuba yari muri 5-4 aho ngaho hagati aho ngaho kuba senior officer w'icyo gihe byari biremereye cyane no kukwegera ntabwo byabaga byoroshye n'uburyo n'abajyaga guhura n'afandi babaga ari bakeye hakurikiraho noneho n'urundi rwego rwa junior officers nabo umubare mwinshi ubwo rero urumva Karemera kuba yari muri abo bantu bafataga ibyemezo byari ibintu bikomeye mwe nigeze kujya mu rugano banze rero nabonye Dr. Rwamasirabuye tugiye kureba Dr. Karemera twarwanaga hano za Kagano ni hino na Kinigi hariya mu Ruhengeri Dr. Rwamasirabuye nsanga umuntu usa neza cyane wambaye imyenda y'umukara je narinzi imyenda y'umukara hari ukuntu yari ayambaye ariko imeze nk'iyaba pastori kera najyaga mbona abapastori b'Abaganda twajyaga gusengera nkabona bambaye imyenda y'umukara nsanga Rwamasirabuye je narinzi ko ari umupastori kubera iyo myenda yo yari yambaye nyuma nibwo rero batubwiye ko ari umuganga Karemera rero iyo wazaga kumureba uraje kuko twazaga siza abasirikare ku rugamba raje urarwana n'abaganga aho ngaho ngo baguhe imiti yarazaga kamenya ngo uyu komanda avuye ku front hariya aje gufata imiti icyambere bwa buntu bwo mwavugaga ataragukorera ikindi ataraguha na ya miti akabwira escort we mujinga uyu officer yariye uyu officer yabonye cyo kunywa cyo gihe twaga dushonje nyine tumeze nabi iyo wagiraga amahirwe rero ugasubira inyuma nkaho ngaho bakaremera babaga bari wabwo ugize ibwami kubera ko wari ugiye ugiye kubona ikintu cyuri so aho rero niho giye nagiye mbona Karemera so Karemera mu bintu yakoze sector yo yahawe inshingano yahawe yarazikoze kandi azikora neza kandi kubikora neza ndarangije Dennis ubundi Dennis imyaka maze hanze ni myinshi yawa akigiye hanze nkanjye ubu yakaba yareka nkavuga kubera ko nakaba yishyiramo order ariko imyaka maze hanze ntabwo wa controlling agumubasha amaze kutegera abasivile so icyo soreza rero ni iki ndasoreza ni ibintu bibiri muri 91 muri 90 dutera twese tuzi nk'abasirikari ba RPA ubwo iyi message nagira ngo abana ba Karemera bayumve ndareba bamwe bahuza abana ba Karemera nagira ngo iyi message muyumve dutera muri 90 mubyeyi wanyu pfu yari kano titles zose bazivuze ambassador minister ni byinshi senator muri ibyo byose yaba koroneri zabiza appointments bababwiye muri 90 dutera na kimwe twaje turwanira muri icyo ngicyo twaje turwanira iki gihugu nabukwe twari tuje gutaha na amashuri twari tuje gushaka na business twari tuje gushaka iki gihugu umubyeyi wanyu uko bamuvuze iminsi tumaze aha n'uyu munsi neje azavugwa kandi tuzamuvuga igihe cyose
yarabikoze yarwaniriye igihugu cye yaragikunze so mwabana mwe guhera kuri first born kugera kuri last born muramutse munyuranyije n'amahame ya Karemera kuri struggle ya RPA RPF uzagira ibibazo bikomeye cyane umurongo yarawubahaye nta kindi mu mubaza ibyo yagombaga gukora yarabikoze nagira ngo masabe atazagira ugira atya mumaze kuba bakuru mwabonye bamwe muri twe uko twatangiye urugamba bageze aho bagatatira igihango icyo gihango batatiriye kizabagaruka inshuro zose zizabaho turabasaba rero ko mutazava mu murongo wa Karemera niyo mpamvu twicaye aha twese niyo mpamvu tuvuga turi confident niyo mpamvu nabandi bazamuvuga nuko atatatiriye icyo gihango muri twe rero ko muredize mwese baba bari mu gisirikare baba bari bitarinze uzatatira icyo gihango ntabwo azagira iki cyicaro ngo abantu bamutabaramire nkuko twataramiye Karemera nagira ngo rero nsoze mbabwira ngo Karemera ibyo yakoze guhera kuri MHC Kakana mbonye hariya Dodo bamurokore mwese uko turaha nabandi badahari Deputy Chief of Staff was Medical Service dore uko dukuye gusaza nuku ibingira naba natarabarutse nkuko Karemera yatabarutse kuri mukanaramira mukamvuga kweri ariko nutatira igihango nawe uzakuvuga nutatira igihango ntabwo nzaza mu rupfu rwawe nutatira igihango sinzaza mu birori byawe nukuvuga ngo umurongo wacu n'uyu nguyu dufite urugamba twarwanye dufite urugamba turacyarurwana amahirwe tugira uwatuyoboye n'uyu munsi turamufite Rutatino wavuze neza uravuga uti ibyubahiro byose afite aha utiyabihanuye kwa President wa Republika uko twicaye aha abo mwumva abamembazi ba high command senior officers generals menya bande na uretse nawe n'aba ministers ninde ubiba uyu munsi tuba turaha dushaka gusohoka hano ugasanga muri aba bicaye aha ngaha harabo yashyizeho harabo yakuyeho ubwo n'uburenganzira arabufite bwo kubashyiraho no kubakuraho nagira ngo rero rwose uko abantu bose mwavuze Karemera Dennis ndarangije ariko nagira ngo mbwira abantu ngo urupfu Karemera yapfuye giyewe kanivuge ndike kuvuga abandi wenda abantu batinya gupfa cyane ariko giyewe ngize amahirwe nanjye nzapfe nkuko Karemera yapfuye yararwanye apfuye arwanya atashye arwana Karemera rero aho ugiye usanzeyo bagenzi bacu benshi bakubanjiriza ubatubwire bibaho kamande bingiragizemo ikiniga gito ariko kibaho yisezera kuri mugenzi wawe ni bibaho ni ibintu bisanzwe umuntu abayibuka byinshi twaciye muri byinshi kandi tuzakomeza tubicemo ariko kirenge cya Karemera abasigaye dukomeze natwe azatabaruka ejo abandi bazakomeze iki gihugu kizabere aba bana bari aha ngaha amata n'ubuki nkuko cyavugaga asante sana mwiriwe neza mwese mwaramutse neza abanyacyubahiro bari hano ariko mbere na mbere umuryango wa Karemera n'inshuti ze nabo bakoranye cyangwa bakuranye muri hano ngira ngo cyatuzanye hano kirazwi no gusezera kuri Joseph Karemera ndabivuga ku buryo butandukanye icyambere jya namenye Karemera
z'imyaka 1970 mu myaka ihera y'icyo gihe bijya muri 1980 wenda nko muri 1976 cyangwa aho ngaho ni ibya kera rero kumenyana ariko muri uko kumenyana ntitwabanye cyane twamenyanye tutari hamwe keretse imwe mu gihe kirekire nibwo wenda twahuraga ariko noneho tuza kurushaho guhura uko imyaka yagiye yitera imbere cyane cyane bijyanye n'uko Karemera yabaye mu ba mbere bagize ibitekerezo byo gushaka uko abanyarwanda cyane cyane bari hanze y'igihugu turi impunzi icyakorwa kugira ngo abantu basubire mu Rwanda hagiye habaho ibice byinshi byo gushakisha nyine cyane cyane byatangiye muri za 79 aho ngaho plus minus Karemera rero yabaga hari mu bihe byose yari mu batekerezaga ibyo aza noneho kugira uruhare mu byo twari turimo twese mu ngabo za Uganda ari naho icyo gitekerezo cya kindi cyo gushakisha cyagiye gikura gikomera kijyamo abantu bandi benshi ari abari bari muri Uganda icyo gihe ari abari mu bindi bihugu duturanye ubu ngubu haba muri Congo haba i Burundi haba Tanzania abandi bari Kenya abandi bari hirya mu Burayi abantu bagenda bahuza ibitekerezo bahuza uko ibintu byakorwa ibyo byose Karemera yari abifitemo uruhare aho yabaga ari hose yaba ari mu mashuri Makerere havuzwe yaba ari muri Kenya aho yaje gukora yaba ari aho yari ari hose yari umwe muri abo ngabo babigeragamo uruhare ndetse aho nyine bitangiriye intambara yo muri 90 yo kubohora igihugu nabwo yari ahari birumvikana ntabwo ndi bujye muri buri kantu kose ariko ndavuga ibikuru muri byo byagiye bimwubaka cyangwa byubaka n'uruhare yagize mu byahuzwaga icyo gihe n'ibyo buri wese babigizemo uruhare
yabaga akora ndetse byaje kuvuga ko imirimo yagiye akora itandukanye ari ukuba minisita yabaye muri minisiteri zitandukanye cyane health ubuzima n'uburezi no kuba ambasaderi no kuba seneta n'ibindi byose ibyo ni uruhare runini yagize ariko icyo nshaka kuvuga ni uko nubwo atagifite ubuzima bwe kuri uyu munsi agiye yaragize igihe cyo kubona ibyavuye mu mbaraga mu byo yagizemo uruhare uyu munsi birahari adusize ejo bundi ariko mbere yaho yarabibonaga yarabibonye igihugu aho cyavuye arahazi aho cyari kigeze asize nacyo aho cyari kigeze asize abibonye asize abizi n'ubuzima rero niko bugenda nuko nk'abantu tutajya tumenyera ariko buri wese niho ajya ntabwo ari ariko ntitubimenyera yani birumvikana nk'abantu ntabwo twabimenyera dushaka kubaho ariko ntitujya tumenyera ko kubaho gufite aho kugarukira kuri buri wese ariko muri ibyo byose uko tubaho waramba wagira igihe kirekire wagira kigufi ubuzima icya mbere cyabwo ni isomo buri munsi uko bayeho buri cyumweru buri kwezi buri mwaka ni ubuzima iteka ubundi bw'amasomo ava mu bibi biba mu buzima cyangwa se ibyiza biba mu buzima byombi kandi bibamo mu buzima habamo ibibi habamo n'ibyiza byose tuba dukwiriye kubivanamo isomo bijyanye rero n'igihe tuba turimo icyo ari cyo cyose icyo gihe n'ayo masomo afite uko yubaka umuntu uko amugira niko ubwo ku ruhande rwa Karemera ayo masomo ye nawe yavanye mu buzima bwe niyo yavanyemo kuba icyo yabaye uhereye kuba muri ba bandi ba mbere batekereje icyakorwa kugira ngo ikibazo cy'abanyarwanda bari hanze ndetse n'abari mu gihugu ntabwo ari abari hanze gusa byari gukemura ikibazo cy'igihugu muri rusange usibye ko cyari gihereye ku bari hanze urwo ruhare nabwo ubwo n'uwo yari we
bijyanye n'igihe bijyanye n'ubuzima ndetse n'ibyo bivamo mu rurimi rw'amahanga character umuntu aba character ishingirwaho ibikorwa kandi bitandukanye kuri buri wese ariko icyiza ni uko kuri buri wese icyo ari cyo bigira aho bihurira ndetse aho bihuriye hakavamo ibintu ibikorwa zidusumba twese niyo mpamvu uko buri wese ateye n'uyu munsi duhurira icyo gihe cya Karemera navuze kibanza twahuriye ku bitekerezo byo gushaka igisubizo igihugu cyacu gifite n'abanyarwanda yeze mu Rwanda duhurira kubaka icyo gihugu n'ubu bigikomeza buri wese rero afite icyo azana buri wese mu miterere ye afite icyo azana murabizi rero muri ibyo bihe byose cyane cyane icyacu ndavuga RPF RPA icyo gihe intambara zose politike yakozwe ibintu byose byabaye abantu banyuzemo bigoranye inzara ibikomere urupfu byose muri ibyo birakomeza abantu babuzuzanya ndetse bibamo kuzuzanya ku buryo bitakwitirirwa umuntu umwe gusa ariko habamo n'ibibazo byinshi kubera kwa kundi dutandukanye kubera ko n'aya masomo atangwa n'ubuzima siko abantu bose bayumva kimwe nta bigisha kimwe hari abo yigisha babamo ikintu kizima hari n'abo bidahira ntihabe byinshi bizima biba ibyo rero twabinyuzemo RPF mvuga RPA struggle yahuje abanyarwanda bava impande zose harimo n'abo mu gihugu hari byinshi hari izi ntambara z'amasasu tuzi tuvuga hari n'izindi zitari iz'amasasu ziri aho ziva muri niba warize isomo ry'ubuzima bwawe uko waryize niba utararyize nicyo ukwiriye kuba ukora muri buri gihe cyose Karemera uyu nzi neza tuziranye bihagije agize uruhare runini yaritangaga uko yari ashoboye
yakoranaga n'abandi uko yarashoboye. Yari afite umuryango, yari afite inshuti, yari afite muri ibyo byose rero twanyuragamo. Nagira ngo mvuge ku kintu kimwe kuko gihoraho buri munsi tugenda. Buriya twanyuze muri za ntambara navuga z'ibintu byinshi, twanyuze mu ntambara ziturimo bwacu, zituruka hanze, ndetse ushobora kuba mubizi uko mwicaye hano, sinirwa mbisubiramo ku buryo burebure. Intambara zo kubaka igihugu, intambara za RPF, ukuntu no muri RPF ukuntu igenda ikura, ukuntu igenda yaguka, ukuntu ariko noneho n'igihugu ukuntu kigenda kijya hamwe gitera imbere, hagaturuka ibintu imbere byinshi bigaturuka hanze. Intambara zituruka hanze byo n'ubu turacyazirwana, ariko nyinshi buriya zarabaga ziraho abantu ndetse benshi batazibona, byabonwaga n'abantu batari benshi cyane, ariko abantu ku rwego rwa Karemera, rw'abandi bagenzi be, natwe twese tukabibona. Buriya twabaye no mu ntambara y'abantu kuva hanze bashaka kutugira uko badushaka kurusha ko tuba ibyo dushaka kuba. Bigahoraho buri munsi ndetse these external factors, mainly actors, bakaza bavuga ko badashaka uyu, bashaka uyu, uyu ni ukwiriye kuba iki. Rimwe na rimwe waba wabamenya ukabaza, ariko harya wowe ubwo ubifitiye uburenganzira ki kubwira abanyarwanda uko bakwiriye kuba, abakwiriye kubayobora, ibintu nk'ibyo. Tugahora mu intambara zikagera ndetse zikabaho zishaka kugeraho no ku ntambara nyayo, bikongera uko byabaga bityo niko byadindizaga kuri byinshi dushobora kugeraho, niko byasubizaga inyuma politike yacu. Yari iriho ibintu byinshi, irimo ibintu byinshi, politike twubaka, duhuza abanyarwanda ngo basubire hamwe, amajyambere dushaka ko abanyarwanda bageraho, ariko abantu bakaza ndetse bigashingira no muri twebwe ubwacu. Murabizi, ntabwo nirwa mbitindaho, hari nabo tutakiri kumwe kandi bari bakwiye kuba bari hano. Hari n'ababitakarije mu buzima. Izo ntambara ndetse zikajyamo ibintu bijyanye bisa mu Kinyarwanda uko bivuga, bijyanye na entitlement. Bagashyira bakabwira buri wese, niwe ukwiriye kuba uri iki, niwe ukwiriye kuba uri iki, niwe kuki utari iki. Bamwe bikabajya mu mutwe, bakumva ko ibyo bamubwiye noneho bakibagirwa ya collective, kwa kundi dukwiriye kuba twuzuzanya
mu mbaraga za buri wese azanye kugira ngo zitwubake twese, zubake igihugu. Abantu bagahora ari aho hari kugira ngo abantu bajyemo umwiryane. Pe biraba ndetse birakunda kuri abo ngabo bashaka gusenya igihugu, kudusenya, birabahira to an extent, bigera aho bigera. Ariko nk'uko na mbere hose hari amasomo twavanye mu buzima, mu gihe, muri struggle, guhangana n'ibibazo, nabyo tubinyuramo. N'ibindi byaba biri imbere, abazaba bariho bazabinyuramo. Ariko ibyo biterwa n'abantu, bituruka mu bantu. Ibyo rero navugaga byaje bikajya no muri twe. Icyo nshimira Karemera, kandi n'ubundi nicyo cyagombaga kuba, abo bantu baramugerageje, baturuka impande zose, bagashaka kumukoresha nk'uko babigenje ku bandi, byo bikanakunda. Abo navugaga bakiriho batari muri iki gihugu, abo nabo abaduteranyaga byakundiye, ariko ntibyabahiriye. Nta n'umwe waba yaragiye muri iyo nzira ukiriho, uri hanze, wavuga ko ameze neza kurusha uko yari ameze akiri hano cyangwa akiturimo. Nta n'umwe. Karemera baramugerageje rero. Ariko Karemera kubera amasomo y'ubuzima, kubera igihe, kubera character, kubera iyo politiki yatangiranye nayo, yamwubatse akagiramo uruhare rwo kuyubaka, arabananira, ntiyabemerera. Agiye abizi, agiye azi ko tubiziranyeho, ariko ubona uvuga ngo agiye neza. Intambara zo nk'izo ziracyariho, zibaho buri gihe. Uriho arazirwana, utariho aba yagiye nyine, ibyo nta kibazo. Ariko ibyo ndabivugira iki? Ndabivugira ngo namwe muri hano, it's never too late to learn lessons of life, kwiga amasomo y'ubuzima. Ayo masomo akabaha kugira ubuzima bwiza no gukora ibintu bizima muri ubwo buzima. Ntabwo bijya bitiye, bihoraho. N'intambara tunyuramo buri gihe nazo zizahoraho. Udashaka kurwana intambara y'ibyo ngibyo,
sinzi icyo waba ushaka kuba niba uri umuntu yashaka kuba agatebo kayora ivu ntabwo urwana intambara uremera ukayora ivu iyo ushaka kuba umuntu muzima ukwiriye kuba buri wese ku isi hariho hose n'aba bose ureba bo hanze bigira ibitangaza nabo ni abantu mujye mumenya cyangwa mujye mubabwira ko ari abantu nta muntu wagukoresha kuba agatebo ngo uyore ivu keretse uriko kandi kuba ko ni ubushake cyangwa se ni ubugoryi ibyo nabyo abantu bafitiye uburenganzira ndabivugira kubibwira aba bana bacu bari hano buzukuru bacu barebwa n'igihe kirekire kiri imbere amasomo nk'aya y'ubuzima ntakwiye kugira uwapfira ubusa cyane cyane dushoboye kubigeza kuri aba bana babyiruka urubyiruko rwose abanyarwanda bana bo mu Rwanda ntimuzabe ubutebo buyora ivu nzabyange ndishimye rero kuba twabonye umwanya wo guherekeza Karemera muri ayo mateka ye n'imiryango itandukanye ukomokamo umuryango we bwite umuryango umubyara cyangwa ababyara cyangwa n'inshuti ziri hano ariko noneho n'umuryango wundi nawe ufite kwamugezeho amasomo umwigisha cyangwa se nawe ibyo yakoreye uwo muryango wa RPF umuryango w'ababohoje iki gihugu ndishimye ko twahurira hano sezera kuri Karemera neza ndetse nk'uko babivuga to celebrate his life ntabwo bikwiye kuba akababaro gusa kuko buri wese niko azamera niho ajya ariko noneho kwibuka ibyiza bimuranga uruhare yagize ibikorwa tukabyishimira nabyo ntibibe ibintu by'akababaro gusa ariko ibyo ntawabuza nubwo ubuzima niko bumeze ubuzima bubamo akababaro bubamo n'ibyishimo ariko nagira ngo dushingiye kuri aka kababaro dufite uyu munsi tunishimire ubuzima yabayeho ko butapfuye ubusa ahubwo bufite icyo busize nahereyeho mvuga ko ndetse ku rundi ruhande agiye yarabonye ibyavuye muri ubwo bufatanye muri izo ntambara muri izo ingufu zose zakoreshejwe kugira ngo twubake igihugu kikaba kigeze aho kigeze ubu aho cyari kiri muri 1994 ntabwo ariho kiri ubu ngubu mu 2024 n'urwo rugendo rero iyo bishoboka ngo agire indi myaka itari mike iri imbere buri wese n'ibyaba yifuza ariko
ubwo yabaye ubuzima niko bugenda nagira ngo rero nshimire mwese mwaje kwifatanya mu guherekeza Karemera hanyuma ibisigaye tuzakomeza kubakira aho twari tugeze nyine afite umuryango asize ubwo nawe ni uri muri iyo nzira yo gufatanya n'abandi kandi muri uko gufatanya n'abandi ntabwo imiryango yibagirana Karemera atuvuyemo ariko abakiriho dukomeze dukora ibyakorwa kugira ngo dukomeze dutere imbere rero reka ndekera aha hanyuma imihango yindi igomba gukomeza ikomeze ubwo ibindi tuza bireba uko bizaba mu gihe kitari kera